nongeye gusuza wowe urimo gukurikirana na Password Media cyangwa se wakoze subscribe kuri Password Media. Ngewe uri kuri micro za Password Media, unyite ID Black Tuka Mucenga rupfu ngigama rira nyita Password professional muri industry nyarwanda. Ni byinshi nofite mbabwira, reka manze mbasuhuza aho muherereye hose, kandi mbashishikariza gukora subscribe kuri Password Media kugira ngo bizajye bibageraho byose, yaba amakuru yo muri entertainment, yaba amakuru yo kwisi asanzwe mu buzima busanzwe, dore ko amakuru mbagezaho amenshi nayo mu buzima busanzwe, yaba y'abahanzi, yaba ayaba influencer, yaba y'ababyinnyi, yaba ni menshi. Sasa rero hano ku mbuga nkoranyambaga muri no minsi tatishize hari ikintu abantu batagiye bavugaho cyane kijyanye na earthquake, kijyanye n'umutingito wo muri Hong Kong. Uyu mutingito wageze naho bita muri Myanmar. Mu gihe twari duhuze turimo kwirebera inkuru z'abantu bita ba DJ Ila n'abandi bose n'abandi bagiye basaba ubwene gihugu, na Deben wibarutse, congratulations, n'izindi ni inkuru nyinshi rero mwagiye mubona. Rero muri no minsi 3 ishize cyangwa se 2, mu kuvuga ngo bitewe n'igihe iyi nkuru cyangwa se video wayiboneye, ni impinduka kuri ino si zagiye ziba. Izuba ryaravuye, numvisha bamwe mugenda muvuga ngo izuba ryabaye ryinshi izuba ryabaye ryinshi, si yarahindutse ewan. Abenshi batanatinye kuvuga yuko umunsi w'imperuka cyangwa se mwirimbuka ry'isi turimo kwegereza. Ariko sinzi impamvu abantu bose batinya isi nyine ngo isi irarangiye iki. Ibyo bintu ngiye nakuze mbyumva ngo isi irarangiye nakuze numva benshi muri mu bari badukikije barimo kuvuga ngo isi irarimbutse, byacitse hakurya hino. Ariko ibi ni impinduka z'isi, aho rero muri Hong Kong cyangwa se Myanmar ku mugoroba w'ejo bundi hashize habaye icyo bita umutingito wasenye byinshi, haburiramo ubuzima bw'abantu benshi, ndetse hangirika ibintu byinshi. Uyu mutingito rero wumvikanye muri Bangkok hano ni muri Thailand. Uyu mutingito wari uri ku birometero byinshi, wari ufite ubukana bwa 7.7. Ni ibikorwa remezo rero byinshi byagiye bitikirira muri ino earthquake cyangwa se muri no mutingito. Ariko nanone hari ibintu byagiye bivugwa cyane kuri ino si, bigenda bigarukaho n'aba philosophe bavuga yuko kuri ino si harimo kugenda hitandukanya, aho Afrika izatandukana igacibwamo ibice. Nibyo byabaye rero kuri Myanmar rero isenyutse mu gahe gato cyane rwose earthquake, dore ko iba nta kintu na kimwe itoranye. Ni benshi rero bagiye basakuma utwangushye, dore ko kino gihugu kitari kibuze ibyo kifashisha. Ariko mu bigaragara byanga byakunda, hari n'inkongi zagiye zituruka hamwe na hamwe
amazu yari arimo kubakwa nayo yatikiriyemo, abaturage barirukanka. Deje no kuvuga ngo uno mutingito waje wabaye mu masaha atatu, yarashize tukimara gukora inkuru ibanziriza iyi ngiyi. Ibitangazamakuru bya Hong Kong n'ibitangazamakuru bya Myanmar, Thailand, aho hose naho umutingito wagiye ugera, dore yuko hari byinshi byagiye bivugwa ko uno mutingito atari ubwa mbere. Rero ni hano ku isi hagenda havuka ibintu byinshi, aho bitavugwa rumwe n'aba Christianity, ndavuga ngo abasenga Imana ariko bagira imyizerere ya Gikristo. Indege rero za hano ku kibuga cya Hong Kong, aho hahise hatangwa warning yuko nta ndege irongera kuhagwa, dore yuko n'Ubushinwa nabwo burimo gutabara Hong Kong. Benshi rero bari bafite business twabo twagiye tuhagendera, kuko nta kintu waramira habe na gikeya, nk'abantu bari bakoreraga nko mu mayitaje ageretse nk'inshuro zirenga ebyiri. Amamodoka y'abantu yagiye agwa mu miferege, amazu afite pool hejuru kuri rooftop nayo yagiye asenyuka bikomeye cyane. N'inkongero z'imiriro zagiye zivuka hato na hato. Ibikorwa remezo bya leta, mba nababwiye yuko ibikorwa remezo bya leta hafi ya byose byaburiye muri ino earthquake cyangwa se uno mutingito. Ariko nanone mbabwire yuko mu gihugu wa mungani cya Uganda naho ku munsi w'ejo cyagize ikintu bita umwuzure wa hatari. Abavandimwe cyangwa se abari hariya mu gihugu cya Uganda benshi bagiye bavuga yuko umwuzure nabo bateye. Rero nongeye nihanganisha babuza babo muri ino earthquake cyangwa se uno mutingito, kubera yuko Myanmar iri mu bihugu bidukurikirana kuri uno murongo wa YouTube channel. Ikinyamakuru bita AFP cyerekanye mu mashusho aho ibimodoka binini byagwiriwe n'inkuta z'inzu. Kinavuga yuko uno mutingito wari uri kuri 7.7, mu gihe umutingito wacu hano muri Afurika uba uri kuri 3.2. Gusubira rero mu buzima busanzwe muri bano baturage ba Myanmar, baraza kwifashisha inkunga z'abanyamahanga, aho Ubushinwa burimo gutabara, aho Taiwan irimo gutabara. Ariko bano bagabo ubundi ni abantu bigaragara yuko ari abantu bifashije. Ibihugu byegeranya kenshi ubusanga rimwe na rimwe bigenda bifashanya. Rero uno mutingito wahereye aho bita Taiwan,
aho Taiwan ihera niho wahereye neza, niho wari uremereye, aho inkomere zagiye zijyanwa mu bitaro, aho magnitude yagize kuri 4.6. abantu buriya bageze ku ishuri baraza guhita babyumva neza cyane. ubundi mu busanzwe uno mutingito ntago wari usanzwe uzana imbaraga zingana gutya muri Myanmar, aho wageraga kuri 4.5. ubu ngubu rero urimo kugera kuri 7.7. aho bagiye kwifashisha imiryango itabara imbabare hano muri Myanmar, ndetse bagiye gushaka ababuriye ababo muri ino mpanuka y'ino mutingito. Sasa rero si yo nkuru yonyine mfite hano, mfite inkuru yindi. umuhanzi bita Kenny Soul muri management, aho yacakiranye na Badrama mu minsi yari ishize mu mwaka washize, aho hari umugabo w'umumanager wamufungiranye aramufungirana muri esanseri, aho umugabo bita Badrama yabivuze neza. iyo nkuru rero yarahishwe n'abantu benshi, bayumvishe bari muri management, aho kuri mikoro z'abanyamakuru bagiye batandukanye hatigeze havugwa ko abahanzi batajya bahabwa agaciro nk'abandi bantu. Imana y'umunira zikarangira bira mpango rwose. Njye bivuga hari ubwo mba ndi kumwe nabo cyangwa se mpura nabo benshi inshuro nyinshi, mba ndi kumwe na impande yanjye, kuko I'm the professional gaffer. ariko abahanzi bagira impinduka nyinshi, bagira ingorane, bagira ibibazo byinshi. mwe ntago rero mugenda mubimenya, aho umuhanzi ushobora kumukorera akakwambura kandi ntacyo abuze. aho bamwe bagenda bava muri entertainment kubera yuko bagenda bahura n'ibindi bibazo bigiye bitandukanye, ubirangariye murafungwa cyangwa se ugatabwa muri yombi. bigaterwa rero n'imyitwarire mibi abahanzi bagenda bagira ku bafana babo cyangwa se ababashinzwe mu nshingano zabo, dore yuko benshi bazira itabi cyangwa se umwotsi, urumogi, abandi bakazira imvururu n'imirwano. abahanzi rero ni abantu bibasirwa cyane, ni abantu buri muntu wese aramukiraho. abahanzi ni abantu sometimes, ariko nawe iyo bagufashe bakuruhukiraho bibi cyane. hagatanga rero umuhanzi wagiye uvugwa cyane muri ino minsi yari ishize ni umuhanzi bita Daniel Nanone, ariko hagatangaho hari n'indi nkuru ivuga yuko umuhanzi Afrique, biravuga yuko rero umuhanzi Afrique ari umuhanzi mwiza rwose, upcoming yaraje neza, ariko ari umuhanzi ufunzwe kugeza kuri no tariki 29 z'ukwezi kwa gatatu 2025. inkuru zigenda zicikana mu mihanda ya Kigali ndetse no kuba umuhanzi yavugwa. ibyo rero ni bimwe mu bikomeza bicicikana hano mu bakunzi ndetse n'aba influencer bagenda bavugwaho ibintu byinshi, dore yuko hari n'inkuru ya DS Dollar. DS Dollar ni umuhanzi wo mu young generation, aho DS Dollar yatumiye kuri BNB, iradiyo ikorera hano mu mujyi wa Kigali, hano hafi na Nyarutarama.
mu magambo rero y'umuhanzi Diaspora yasobanuye ko byinshi bimuvugaho agomba kuba ari umuhanzi bigomba kumuvugaho yego, ariko nanone agomba gukora we ibyo yumva ashaka, kubera yuko ibyo ashaka nibyo biba bimuri ku mutima n'ibyo akora neza, dore yuko akenshi byaba bivugwa no muri mu ma interview menshi hagiye havuga yuko amashuri cyangwa se ibyigishwa dufata rimwe na rimwe yuko hari igihe bibangamira uburenganzira bw'umuntu cyangwa se bw'umwana mu mashuri, aho rero avuga yuko amashuri yahagaritse akajya kwigira ikijyanye n'umuziki hano mu mujyi wa Kigali. Ni benshi batamuvuze neza kuri ino mihanda, ni benshi batamuvuze neza ku mbuga nkoranyambaga, bavuga yuko rimwe na rimwe umwana ushobora kumuha uburenganzira, ariko nanone ushobora kuvanamo risike nyinshi. Ariko nawe yavuze yuko ntawa blaminga mu buhanzi bwe, kandi ko plan A ugomba kuyikomeza, nta kuvuga plan B bino ngo biranze cyangwa se bino bigiye mu buryo cyangwa se bino nta ndimo kubikora neza. Aho rero umuhanzi Diaspora agaragara nk'umuhanzi utitwara neza mu mico y'ababyeyi baba baratoje abana babo, ariko nawe avuga yuko umubyeyi we amushyigikira mu byo akora byose, kandi amubwira yuko abikora neza, yagombye kuba arimo gukomereza aho ngaho aho kugira ngo yumve abantu bamuca intege. Hari byinshi byari rero binavugwa no muri entertainment, aho umunyamakuru ukora kuri YouTube yabajije umuhanzi bita Neg the General, aramubwira ati se ubona gute imbuga nkoranyambaga cyangwa se ubona gute ibijyanye na broadcast mu kubaza amakuru y'umuhanzi cyangwa se imenyekanisha ku muhanzi, amakuru ava ku muhanzi. Rero nawe yasubije yuko mu gihe ukiteguye kubazwa kuri televiziyo cyangwa se kuri radio, ku maradiyo akora hano muri Kigali, yaje gusanga mu maradiyo nta kinyamakuru kivuga amakuru mu bijyanye na entertainment, dore yuko na Badrama aherutse kubikomozaho ko nta kinyamakuru cyo mu gihugu kivuga amakuru. Ni benshi mu bitangazamakuru byagiye bitangara cyane bivuga yuko bitashidikanya, abandi ati akoze ikosa, ahubwo biterwa n'amakuru ngo ayariyo. So rero Neg the General umwe mu bahanzi baririmbye barimo ba Legend, yavuze yuko yari igitangazamakuru kimwe yavuze na televiziyo imwe yavuze ko ari televiziyo y'Itigo, ari televiziyo itajya ikubaza ibibazo byagakwiye kuba bibaza umuhanzi, ariko rero na televiziyo nayo ikavuga yuko umukiriya ibyo umubajije agomba kugira icyo abirenzaho cyangwa se akavuga ko ntacyo arenzaho. Ni password kuri mikoro za Password Media, ita ID Black Tukar, P Password Mucengarapfungi Gamarira, ikiganiro ni Talk Plus, ikiganiro nakagaruka.